Igisingizo cya Kristo. Nimunezerwe kandi mushimire Imana Data watumye mugira umugabane ku murage w'abatagatifujwe bari mu mucyo. Koko rero yatugobotoye ku ngoyi y'umwijima, atujyana mu ngoma y'Umwana we akunda byimazeyo, ari na we dukesha gucungurwa no kubabarirwa ibyaha. Ni we shusho ry'Imana itagaragara, umuvukambere mu byitwa ikiremwa cyose, kuko byose byaremewe muri we, ari ibiri mu ijuru, ari n'ibiri ku isi, ibigaragara n'ibitagaragara, ibinyabubasha n'inganji, ibikomangoma n'ibihangange, byose byaremwe na we, kandi ni we byaremewe. Yariho mbere ya byose, kandi byose bibeshwaho na we. Ni we kandi mutwe w'umubiri, ari wo Kiliziya, akaba n'ishingiro n'umuvukambere mu bapfuye, kugira ngo ahorane muri byose umwanya w'ibanze, kuko Imana yizihijwe no kumusenderezamo ibyiza byose, kandi muri we yiyunga n'ibiriho byose, ndetse ari we ibigirira, ari ibiri ku isi, ari n'ibiri mu ijuru, byose ibisakazaho amahoro aturutse ku maraso ye yameneye ku musaraba. Nyagasani ni inkingi yanjye, ni n'amirukiro yanjye. Nyagasani ni umukiza wanjye, ni we Mana yanjye. Nta kintu cyiza nko guhorana n'uwaturemye.